Tubaye ikaze mu nkuru n'ibiganiro byacu, mwese mudukunda aho muherereye hose mu mpande enye z'isi, ku migabane igiye itandukanye. Reka tuvuge ngo amahoro y'Imana abane namwe. Kandi nanone nimba utameze neza, nakubwira ngo nagahora gahanze, hari igihe kimwe ibintu bizaba sawa. Sindi njyenyine mu kiganiro, ndi kumwe na Mama Nana Official Mukazayire Devota muvunyishirije niyo. Rero uramubona ku mu white, arimo arasa neza, arimo arashimira abantu bo kwa Mama Nana Official. Uruhare rwawe rwa subscribe rwamugezeho agubwa neza. Ni Mama Mignone Official rero, nawe turi kumwe hano, ndetse na Baju TV Show. Ngewe nitwa City Hunter. Ibintu bimeze neza. Ibintu byamaze kuba sawa. Byamaze gucamo. Hari abantu batajya bibuka gushima amahirwe tugira. Burya n'umugisha ukomeye ni uko uriho, umuntu ahumeka umwuka w'abazima. Bite n'imyeru rero? Umweru? Nawe umunsi. Ni uko numvise ngomba kwambara umweru, nta kidasanzwe. Abantu barahita bakumbuza dress code yo muri Iwacu. Grace Room. Muri Grace Room. Mu cyumba cy'ubuntu. Kandi nanone Icyumba cy'ubuntu, ariko twarahafashirijwe, ni ukuri. Ubu RGB bitekerezeho rwose. Ibitekerezo wongere turekurire, ariko ubundi ubu ngubu banejejwe n'uko abantu basubira mu buraya cyangwa abandi bagasubira mu kabari, hakuguza umugore wasinze. Ibyo byose baba babitekerejeho. Yego. Baba babitekerejeho, banditseho. Njye nakunze iriya koti yabo, uzi ukuntu banditse ngo guca umuco wo kutubahiriza inshingano. Buriya hari ibyo tutubahirije, buriya bizagenda neza. Yego. Rero reka tuvuge ngo amafu, amafufu n'amafaranga bifubike abadukurikiye, ndetse na Mama Nana wiyambariye imyeru ye, Imana Ndi kuyahamagara. imugirire neza. Ariko hari igihe ibintu bizagenda neza. Bizacamo. Kandi naho bitagenda neza hano mu isi, hari uwaducunguye, yaravuze ngo ndirahiye sinzigera ndya ku mbuto z'umuzabibu. Hari umuririmbyi waririmbye, ndamukunda cyane. Yaririmbye ngo muri iyi si huzuye muruho n'amahane, icyo nkeneye cyose simpera ko nyibona, ariko ku munsi mukuru ubwo nzabona Umucunguzi, niringiye kuzabona ingororano yanjye. Agakomeza avuga ngo mu ijuru sinzabona abanzi banjye ukundi, ngo nta n'icyo nzahabura mu ijuru ry'amahoro. Amina. Haleluya, ndafashijwe. Ubwo rero hari ibyo tutabona muri iyi si, turuhiramo, tugokeramo, ariko icyo maze gusobanukirwa ni uko nzi neza ko mu ijuru bya bindi byose naburiye mu isi nzabibona ningerayo. Sema amen. Amen. Abagabo bakubitwa, abagore bakubitwa, ni ukuri mu ijuru nta gukubitana. Ntabwo tuzakubitwa, ntituzanarwana. Ariko hari ikintu kinangaza muri iyi vision: hari umugabo ugikubita umugore cyangwa hari umugore ugikubita umugabo? Iyi vision rero abagore bari gukubita abagabo. Ye baba we, sitiyanta rero nibyo nigeze nkubwira mu kiganiro cy'ubushize. Bamwe bagira abanyumva, si abagore Nibyo bose. nigeze mvuga mu kiganiro cyashize ngo abagore twahawe intebe, aho kugira ngo tuyicareho tuyihagararaho. Hari umugore ukora amafuti abizi neza kandi abishaka, yarangiza umugabo avuga ati ngaho se mvuga bakujyane, mvuga se, vuga mpamagare RIB. Ariko rwose uwo si umugore, nta nubwo azi icyo yaje gukora. Uwo yaje mu guhangana ni wa wundi twavuze mu kiganiro cya Mama Mignone, yaje afite icyo akurikiye, ntabwo yaje aje gushaka. Ahageze wenda niba yarakibonye simbizi, cyangwa se niba yarakibuze agahitamo kwanduranya no kwiyenza. Ariko mu by'ukuri sintekereza neza ko umugore uyu munsi utinyuka agafata umugore umugabo akamukubita ibimami, akamukubita ibintu byinshi, uwo nguwo arimo arerekeza hehe? Arimo arashaka kubaka cyangwa arimo aranyabagira? Ntiwamenya ibyabaye rero. Hanyuma rero Mama Nana, nubwo Waretse kuzajya uvuga ku bantu, ariko ku bintu biri kuba tuzajya tubivugaho, nidusangamo abantu ntacyo nabo tuse nkaho dutunga ya gatoki kugira ngo ahandi nanone ibintu bitungane, izindi zitunga ahandi zinatureba natwe twirebaho kugira ngo umuryango nyarwanda urusheho kubakika. Hagiyemo saga yo gufunga urusengero rwa Grace Room, aba ariyo ihita nanone igira twebwe dukomeje kubaka umuryango duhereye ku muryango umwe bari bagiranye amakimbirane, umugabo umwe ajya mu maboko ataraye, ni urugo rwa Bishop Gafaranga na Murava. Amakuru yo ku muhanda barayatangaza, ariko mu by'ukuri nubwo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwemeje ko rufite Bishop Gafaranga ukurikiranyweho ibyaha byo guhoza ku nkeke umugore we, nta kindi kintu basobanuye. Amakuru yo mu bamotari rero baranayagira motari. Amakuru yo mu bamotari aravuga turiya mugabo nubwo ngo yafunzwe ngo niwe wari kurega, kuko ngo yakubitwaga, ngo umugore niwe wikubitiraga umugabo. Ni amakuru yo mu bamotari avugwa, ariko twebwe turaza kuvuga ati se nimba ataramukubise koko hari abakubita abagabo babo bamwe na bamwe babuze uburere, ibi bintu turabyita iki mbere na mbere? Rero buri by'umugabo n'umugore nibo ubwabo akenshi babyimenyera. Ariko impamvu njye nkunda gukonta ku bagore cyane, natwe abagore ntitworoshye. Gafaranga ashobora kuba yarashyizwe ku nkeke ahubwo ari we agashyirwa ku nkeke, agashyirwa ku nkeke. Hari igihe umugore aguhagarara hejuru, nanjye ukubwira ndi umugore. Ko muba mwitonze se nta muntu wabakekera ibyo gushyira ku nkeke abagabo? Reka da. Hari ibintu mbura uko nsobanura, kubera ko ari majorite nk'uko nakubwiye nagiye mba mu buyobozi, uretse ko buri no mu byatumye mbivamo. Niba hari ikintu kivuna mu buzima, niwe no kuba meya ukaba gitifu w'umurenge. Ariko niba hari umuntu uvunika kandi ntibigaragare, ni umuntu bita mudugudu. Mudugudu amenya amakuru y'abaturage, akaba afite gutya 100%, si na 90%, akaba afite 100%. Kuko mudugudu ashobora no kugenda akinjira no mu buriri neza, nibyo mwapfaga akahava abimenya. Ingo nyinshi nagenzemo nahuye nazo, akenshi abagabo barahohoterwa. Mu by'ukuri umugabo azazanye itegeko, kazaba ati ntegetse ko ibi bigenda gutya. Urumva niwe twa nyirabayazana. Ibintu bya nyirabayazana nabimenye mu gihe cya gacaca bakusanya amakuru, ngo nyirabayazana mu kagari n'indi. Ariko ugasanga koko nyirabayazana n'umugabo yazanye rya tegeko nk'umugabo, noneho akandiyeho asanze itegeko ntarikozwa. Urugero aratashye asanze abana ntibarakaraba, nk'abana bageze igihe batarakaraba kubera iki? We ntasi abana be ntibamureba. Umugore akaba araje devata akatutse ati niko urinda ubaza ko abana batarakaraba n'abawe wenyine, mwumvira mbese intandaro igahera hehe? Igahera aho ngaho, bikamera nka ya mbeba. Umugabo yabonye imbeba ituruka mu cyumba cyo hepfo, abwira umugore ati wabonye iriya mbeba? Umugore ati ndayibonye, iturutse mu cyumba cy'epfo. Umugore atoya wowe warebye nabi, iturutse mu cyumba cyo haruguru. Umugabo ati ariko wa mugore ko abagore mutumva, ntabwo iturutse hariya. Bagahera aho bashwana. Bageze ubwo bateranye ingumi, abantu barahurura bati mupfuki, bati dupfuye imbeba. Basabanye imbabazi birarangiye, baricaye. Umugore arapfuretse mu kandi kanya atari ko nubwo nkubise iriya mbeba iturutse mu cyumba cyo haruguru. Ati kandi wa mugore yabigaruye ntabwo aturutse hepfo. Bapfuye imbeba, bapfuye imbeba. Nk'uko n'ubundi n'abarwana inshuro nyinshi ni ukuri winjiye mu ngo zawe usanga hafite utuntu tw'amafuti pe. Ugasanga barasekuranye bararwanya. Ibyo rero impamvu Gafaranga na Murava byahitinze bikajya no ku nkoranyambaga nuko Gafaranga n'undi asanzwe ari hit. Na Murava asanzwe ari hit. Niyo mpamvu nta kidasanzwe. None se mama Minyo nako mama na nasore urabona ikintu gikomeye cyane. Iyo umuntu areba umuntu nk'ubu mwanya nshobora kwigira mwiza nyamara imbere nkubitwa mwubaka iz'abandi kandi urwanjye rwarasenyutse. Yego. Uyu mugore wamureba ukaba wati reka reka n'uwamubeshyira ntiyakubita umugabo. Umugabo nawe akihagararaho ati mvuze ko umugore yankubise nabasuzuguritse imbere y'abantu. Ubona ari iki gitera abantu kwiyambika uruhu rw'intama? Ikintu gitera abantu kwiyambika uruhu rw'intama birahari biriho. Hanze rwose wamureba uti mana yanjye mbega umugore mwiza. Wabona Devota yambaye amawayiti hano. Devota ni mwiza n'umwana mwiza. Ni umukire. Ariko wagera iwanjye mu rugo wabona ibihabera. Yego. Ukavuga uti yewe ruriya rugo ndarusabira. Abantu benshi niko bameze. Bikingiriza uruhu rw'intama kandi imbere ari amasega. Hari umugabo nzi by'ukuri afite umugore w'umunyamahane. Ariko inyuma y'ayo mahane uretse gusakuza no kubomborekana nk'ikigunguru kirimo ubusa nta wundi mutima mubagira. Umugabo akavuga amagambo akavuga ariko wa mugabo we nk'ubu ngubu nakugize ne urusaku rukaba rwinshi urandenganya uranzengereza. Umugabo akamukubita nk'ikijambo kibi noneho kimuzengereza gusumba ibindi byose. Umugore akaba arasaze yasara bakumva urusaku rw'umugore umugabo ntibamwumve. Akari gukubita ahita yigira no mu cyumba. Abantu baza bagasanga nawe urimo wisararanga wenyine kandi warashize ihohoterwa rikugeze kure. Niyo mpamvu usanga abagore benshi bararwaye indwara z'intimba. Intimba guhora afite agahinda ku mutima, yakomwa n'akantu gato ukabona yikubise hasi ararabye kubera ko puresha zaramurenze. Ariko hari n'abandi bagore bihagarara ariho babo tuvuga yagaragara ati nunkubita nanjye ndagukubita, nunkoma ndagukoma, niko babyita. Noneho impamvu akenshi bigaragara ko umugore yakubise umugabo, umugabo araza akagukubita imigeri n'ingumi. Noneho wa mugore kubera ko nta mbaraga ufite ugahubukana ikimamiro, ugahubukana ikanya, ugahubukana isorori, abahuriye bagasanga nawe ufite ibimamiro bati umugore yarembeje umugabo. Ariko nta hantu na hamwe ndabona umugore akubita umugabo City Hunter. Na biravuga ngo umugore yishe umugabo ni kwa kundi uba ugiye kwitara ugafata icyo kimamiro ukakimukubita muri nyiramivumbi akaba aragaramye arapfuye, ku buryo ni nawe urira mbere y'abandi ati ndamwicira ari jye wamushatse. Ni ukuri akenshi nubwo bigenda gutyo byitwa gutyo umugore aba yaragowe gukubita umugabo. Ikintu nemera abagore bakora, ashobora kugutesha umutwe akajya yirirwa yigendera, agahera mu gitondo agenda agataha ijoro, ukagira ngo yari yatembereje mu gitondo akongera akabyuka agenda akazataha ijoro. Ariko wazareba nyirizina igituma ikintu gituma agira byuka agenda akarara agenda, ugasanga ni wa mugabo amushyize ku nkeke uhora amukubita. Avuga ati ikiruta rero yamaze kuba igicamuke reka njya mubisa nigendere. Wajya kureka avuga uti umugore ni ikirumbo kandi afite uwamuteye uburumbo. Kuko sinumva ukuntu Umurava yakwikubitira umugabo yaramushatse amukunda. Kandi ni ukuri uzakorera research, n'uri umusore uzakorera research n'abankurikiye bambwira umugore wagukunze nshuti yanjye wanamurisha n'umwanda akawurya. Yego. Ariko iyo amaze kuba igicamuke byamaze kumurenga nawe arakwigaranzura wati genda genda. Kandi rwose si ibanga Gafaranga simuzi live gutya mubona avuga kuri za social media. Anjye mwitegereje mbona yagira amahane yahonda umugore cyase atanamuhonda akamuhonda umunwa. Hari umugabo uguhondesha umunwa noneho warakara ugahita ufata ikintu ukakimutera. Nibyo byibyo byo gukubitwa rero. Uko nuko byagenze. Niko mbitekereza, simvuga ko ariko byagenze. Erega wowe ndakwemerera umuspecialiste, sinzi impamvu batajya bakujyana muri investigation IB. Ni umugabo ujya kuri kamera ati jewe rero buriya ati ndi umuntu mwiza, ndi umusamariya mwiza. Nta muntu wimenya, nta n'umuntu witakatakwa n'abandi. Nk'ubu minsi tumanisha kuvuga uti Devota ndamuzi avuga atya, yewe n'umugabo yamudiha ndamuzi cyangwa se ntiyamukubita bitewe n'iminsi tumaranye, bitewe na rangaje nkoresha iyo tuvugana. Ese nk'uhu urugero, turi hano, turi mu biganiro, turimo turaganira, hakomye gatyo turatonganye, ndakuzamukanye, utari umugabo washatse ntuhita umenya uwo ndiwe mu rugo. Cyangwa se wa mugabo ukuntu uhita umbwira ntihita bigaragaza uko uteye iwawe mu rugo. Tujye witonda n'umugore wanjye ntabwo yazambwira ibyo. Nakwasa ibintu bikarangira, ntunkangishe ko ntagushatse nakumena. Ubwo niba bimbwira ndi umugore duhuriye mu nzira, umugore wameze gute? Mama Nana, hari abagabo rero bitonda, niyo topike ntari nazanye nubwo twavuze ati ni amakuru ava mu bamotari, hari ibindi biri ukuri rero nubwo tuvuze ngo umugore ngo rimwe na rimwe ngo amagambo nako rimwe na rimwe ngo umugore akubita umugabo ari nko gusa nkaho yitabara mu yandi magambo yidefanda. Ko hari abagabo bamwe na bamwe ni ukuri pe baba ari inama, umugore abwira ati pfukamoza amasahane. Hari agakinamico ka Papa Sava nabonye ngo umugabo ngo wariye ngo amabuno yikine agakubitwa, kumva yamara gukubitwa umugore agataka akajya kurega mu buyobozi, bakaza bagafunga umugabo. Uyu mugabo umaze igihe akubitwa wamugiriye iyihe nama nk'umubyeyi ufite experience, imyaka umaze mu rushako ni myinshi, uhazemo umukara n'umweru, wenda ni umugabo utaranamara igihe, wenda ari kwita ku bana be bakiri batoya, ariko arakubitwa to, kandi mu by'ukuri we nta nubwo aba yavuze nabi, ni ukugwa mu ikosa rimwe yatabwije pa umugore akamudiha, yagura ku icupa ku mafaranga yakoreye atagishije inama umugore ati nkawe urinjije uturuka. Uwo mugabo rero yarashatswe ntiyashatse. Ntiwemera se ko ari abagabo babaha indaramabuno nyine bya bindi, ariko zijya zishira. Ndi hano kuri kamera, uretse umugore ukijijwe ariko nabwo bya nyabyo, winjiyemo neza agasogongera kuri Kristo neza, kuko ijambo ritubwira ngo niba mwarasogongeye ngo mukamenya ko Yesu agira neza, ngo ni mumwegere niwe buye rikomeza imfuruka. Hari abagore bibera mu bapfumu, akagenda agiye gushaka umuti wo guha umugabo ngo amukunde, ahubwo akamuha umugira ikigoryi, no kujya gushaka amafaranga ntaba akigiye kuyashaka. Ubwo icyo gihe atabashije kujya, si we umugize gutyo, iyo atabashije kujya gushaka ya mafaranga asigara ari we mukozi wo mu rugo afite, ari we urera abana ubatekera, ari we ubagaburira, ari we usasa, ari we woza ibyombo, mbese yarabaye cishwaha. Agatamubaza ati ese wabikoze? Siguye inama nagira umugabo niye deja amaze gupfa yararangiye. Ngo hari igihe tujya dushiramo, wenda uyu mugabo adukurikiye twarashizemo batarajya kukongeramo. Bivuze hano sinkize mu gikirisitu. Umugabo rero jewe inama namugira atari mu gikirisitu. Buriya ibintu byose iyo ugerageje bikanga kizwa n'amaguru, kuko ejo bundi umwe yakwica undi. Yego. Niba nkunda kubivuga mbigeranya nuko ujya mu isoko kugura inkweto. Iyo ugiye kugura inkweto nk'ubu njye nambara 39 cyangwa 40. Hari igihe ngenda nabona 40 ikanjabuka, nkashaka 39 inkwiriye neza. Yego. Bisobanuye ngo icyo gihe wowe washatse inkweto itagukwira. Niba Imana yarasinzirije Adamu ikamukuramo urubavu, ikarukoramo Eve, ikarusubiza muri Adamu. Nibyo Pastor yeretse kutubwira ngo operasiyo yagenze neza. Operasiyo yagenze neza, umugore n'umugabo babana neza. Ariko iyo operasiyo yagenze nabi, rwa rubavu rugatangira kukujomba, na ya nyamikanuka yavuye mu rubavu wabimenya, iranuka nyine. Wamuretse ko ejo uzasubira ku isoko ukabona indi nkweto igukwira. Ababyumva gutya ahita wumva ati wa mukristo wacu ashyigikiye divorce. Njyewe ndi umukirisitu pe, ariko njyewe divorce sinyihakana, divorce ndayemerana cyane. Ariko icyo ndwanya ni iki? Niba njyewe niyemeje gukora divorce, na Bibiliya bivuga niba ntandukanye ni ingende mbigisha ubaziko. Bisobanuye ngo ubwo niba nemeye divorce, nta wundi mugabo nemerewe gushaka. Ndi kuvuga ku bakirisitu. Ariko igishubaziko n'Imana igikigaruka, ni Imana yakigarukaho kikibukwa. Sinzi uko byagenda ukavamo umukirisitu mwiza kurenza kuba mu rugo rufite intonganya za buri munsi buri munsi. Buriya ni nabyo Bibiliya yatubwiye ngo umugore mwiza udafite umutima ameze nk'impeta y'izahabu batwikiye mu kizuru cy'ingurube. Urumva ubwo icyo kigereranyo Bibiliya yatanze? Uriya mugabo yari umuhanga gawe. Ndi mwiza, ndi igitangaza, ariko bitewe n'ububi bwanjye nagereranyijwe na ya mpeta y'izahabu yakwikiwe mu kizuru cy'ingurube. Kuko ikizuru cy'ingurube nticyitaye ya mpeta y'izahabu, kirakubita mu mwanda, mu mazirantoki, kirakubita mu mase, kirakubita mu bijumba byaboze, kirakubita. Ikizuru cy'ingurube no mu bisoko. Kandi abo bagore barahari. La majorité nubwo abagabo ari babi pe. La majorité abagabo ni abana beza. Have. Simbavuze bose batantera amabuye. Ariko umugore mubi. Umugore mubi. Wanza nayo mpamvu Bibiliya yamuvuzeho, kuko umugore wabaye mubi akora n'amabi menshi. Yego. Umugore wabaye mubi arakwica, agushakira uburozi bugakukuraho, bakagira ngo warwaye malaria kandi yakuroze wagiye. Umugore mubi nta gaciro uba ugifite imbere ye. Niyo atetse ibiryo arakujugunyira nk'ujugunyira imbwa, kubera ko yabaye umugore mubi. Mu gihe umugabo mubi arajijisha, kugira ngo uzapfe kubona ububi bw'umugabo ni 1%. Ariko umugore mubi agukorera amabi. Niyo mpamvu aba bagabo rero bakorerwa ihohoterwa rikomeye, kubera ko no kujya kuri ribu biramugora. Avuga ati ubuse ndajya kuri ribu mvuga ngo umugore yankubise koko. Hari abambwiye ngo umugore ngo yitatsa ngo baramukubise kandi ari ukubise umugabo. Njye ari uwo nzi wabikoze. Aragenda yigurira urwembe rwose, arangije arikebagura, akajya yikeba ahantu hose, arangije njye ndikunda sinakwikubita, ndikunda sinanikeba ngo binkundire. Akikubita akibabaza neza ku buryo imibyimba igaragara, akajya kurega ko ari umugabo wamukubise. Umugabo baramufunga. Icyo gihe bamushyize mu nzerezi bamazamo amezi 3, baramurekura avuga ati wenda arataha biyunga. Umugore turagarutse kandi uragarutse, noneho uretse nzakore kuzasubirayo. Siko uwo mugabo yari ayehera. Ni kwa kundi uburwanyi uvuga uti abana banjye. Nyine se sibyo narindi kukubwira. Nibyo nakubwiraga aho ngaho habonetsemo ikibazo n'igisubizo. Akaba ari kurwana ku bana kandi n'ubundi azatakariza ubuzima. Cyangwa imyaka ye yose akayimara muri gereza. Iyo urwanya ku bana rero birangira upfuye. Ko niko kuri. Ndabikubwira nk'ubifitiye amakuru bihagazeho. Yego. Fata abana bawe ugende, wabaha mushiki wawe ukajya ubahahira ukabana nawe, icyo wakora cyose. Gusa nyine iyo abana bakiri batoya leta ntabwo yemera kubaguha. Ubwo icyo gihe uri wowe ukagenda, hanyuma ukajya utanga rasiyo. Kuko njye hari n'uwo nzi bibayeho vuba aha cyane. Yego. Afite abana, umugore afite abana 2. Umutoya rwose nta n'imyaka 2 aruzuza. Umukuru nta myaka 2 aruzuza. Umutoya afite nk'amezi 3. Umugore yananiye umugabo neza. Neza ariko aramunanira. Ubuyobozi bwaraje burabatandukanya, butegeka umugabo ko azajya atanga amafaranga yo gutunga abana, ariko batazicana. Kuko umugabo nawe yarakaraga akamukubita akenda kumwica. Barabatandukanya. Nicyo mbona kugira ngo abantu bazicane ni ugutandukana. Yego, njye niyo nama ntanga. Ababurana ari babiri, umwe aba yigiza nkana, kandi aho intare zirwaniye ibyatsi birahababarira. Ni abo bana nyine bagira ingaruka ugasanga bahababariye. Ariko nanone mama Nana, ndagira ngo use nkaho ugira inama. Impamvu nari nkomojeho ababurana ari babiri, umwe aba yigiza nkana, kandi buriya YouTube abadukurikiye buri wese yumva ukuri akaba yakikosora. Hari abantu mwigishije ameza ya gatatu barabifata, ubu ingo zirubakitse. Hari n'undi yari gufata umwanzuro ahubutse bitewe n'iki, wenda yashatse umugore kwa kundi mujya mwigisha, yamara kugira amafaranga akabona batajyanye, wa mugore yamufashije no kubona amafaranga ahise amutera umugongo aramubabaje, yigiye kwishakira isura. Ukiri kuri icyo, umugore aherutse kumpamagara w'iburasirazuba, yari muri Rutsiro, niyo yari muri Gatsibo, sinibuka neza. Arampamagara arambwira ati mama Nana, numvise ikiganiro cyawe, ndagira ngo tuganire nkubwire ikibazo mfite ungire inama. Arambwira ati nashakanye n'umugabo dukennye. Ati umugabo wanjye yari yarangije segonderi. Ati noneho njye naracuruzaga. Ati umugabo araza abona akazi k'amafuti kamuhemba nabi. Ati ndangije ndamubwira ngo noneho najye kwiga, kuko aho yakoraga byabaye ngombwa ko bamwoburije. Aramubwira ati niba wumva ushaka gukomeza aka kazi ni uko ugomba kujya kwiga muri university. Ati muri twa tuntu twanjye ncuruza namufashije kwiga, ajya muri university ariga imyaka 3 arayirangiza ari jyewe umwishyurira. Ati university ayirangije ahita abona akandi kazi keza karuta ka kandi yakoraga, kamukura umushahara inshuro 3. Ati mu bucuruzi bwanjye buciriritse nari nabashije kwiyubakira inzu. Ati sinigeze mumutera hejuru ngo mvuge ngo byakunaniye kubaka inzu. Ati ariko ikintu cyanteye agahinda kugeza uyu munsi, yamaze kubona ka kazi atangira kunyereka ko jyewe nawe tutareshya. Ataragenda yubaka inzu ahandi hantu ntazi, sinabimenye. Ati ku munota wa nyuma umuntu arampamagara arambwira ngo uzi ko umugabo wawe yujuje inzu y'amabati niyo ari 40. Ati inzu njya kuyireba, ati maze kuyireba umugabo arambwira ngo wayireba wagira nta ruhare uyifiteho. Ati ubu tuvugana ntakimvugisha. Ati bafite umukobwa bakungitse, yambwiye ko ndi umunyamwanda, ambwira ko ntakiri sayizi ye, ambwira ko agiye no kurongora uwo mukobwa. Ati ariko ni mu gihe n'ubundi nubwo nabikoraga ibyo byose ntabwo twigeze dusezerana. Ati kandi dufitanye abana 2. Aturangiriye ihe nama? Ndamubwira rero nshuti yanjye, atari umutima wugarutse ngo avuga ati nibuka umugore wamfashije mu bibazo, kuva mutaranasezeranye nta kintu leta yagufasha, nicyakora abo bana bawe nibo bazatuma umutungo mwashakanye wowe uzagenda ugaragaza ibimenyetso ko ngo arabifite byemeza ko ari wamwishyuriye amashuri. Ati amaborudero nagiye nishyuriraho amazina yanjye arahari. None nanjye nicyo kibazo mfite nk'abantu badukurikiye batubwire muri komenti, uwo mugabo birakwiye yuko agomba gushaka undi mugore ataramufashije kwiga akarangiza amashuri? Yego, batwandikire kandi nanone batwizere, ya gahunda yo kutwizera bakatwandikira irakomeje. Ariko icyo nari nshatse kukubwira, nari nshatse guhita nkubarizamo ikibazo nuko nabanjije gusasira nyine ikintu nshaka kuvugaho, ukagira n'Imana kandi twese tukagira Imana tukabona n'urugero rwiza. Ese hari ingaruka z'uyu mugabo? Ndagira ngo ubagire inama ko zihari, ndabizi neza, kugira ngo hari ingaruka zo gushaka undi mugore ubabaje undi mugore wasize. Duhereye ku rugo rwa Gafaranga, ndahamya nashidikanya si tuzi wari uri mu mafuti, no mpamvu natangiye mvuga ngo ababurana ari babiri, umwe aba yigiza nkana gusa y'intare zirwaniye ibyatsi bikahavunikira. Hari izihari kugira ngo uzimbwirire wenda umusore ugiye guhitamo wenda agahitamo amafaranga. Ingaruka zo zirahari na nyinshi cyane. Ingaruka ya mbere, ba bana nabyaye bari bakeneye igitsure cya papa, ba bana nabyaye bazakenera kubona papa wabo. Ejo ndavuga bati tugiye gusura papa, bagende basange yashatse umugore nawe mubi, Kuko buri munyarwanda ajya guca umugani akavuga ngo rukana umugore ugugune gufukaza nuri mirabunguri, yari afite icyo ashatse kuvuga. Kandi ikindi nanone umunyarwanda aravuga ngo umwanzi aragashaka kabiri. Bivuze ngo ingaruka byanze bikunze zirahari, yaba ku mugabo zirahari, yaba no ku bana yashatse yabyaye zirahari, yaba no kuri wa mugore asize zirahari. Kuko na wa mugore ushatse mupfuye gato arakubwira ati ninjye wakakwemeye. Ubundi umugore wasizeho ntiyari umugore. Umugore nawe ashatse undi mugabo ati ubundi umugore naniye umugabo wa mbere ni njyewe uzorohera. Mbese ingaruka zirahari nyinshi cyane. Yego. Icyo nababwira nuko ntabwo urugo ari paradizo. Niba ugiye gushaka ntabwo ugiye gushaka paradizo. City Hunter ugiye gushaka devota afite imico runaka nawe ufite iyindi. Niduhuze ya mico turebe iyagira gute, iyapfa guhura. Twihangane tubane neza, wihanganira ingeso yanjye nihanganira iyawe, kuzageza ubwo tuzajya tubiganira ukavuga ati ariko cisha make, gabanya ibi birakabije. Urugo ruzubakika nitugirana ikiganiro. Yego. Nanone nanjye nashyiraho agakiregeshwa gatoya cyane mu masegonda make. Uzamenye ni ibintu bivuga ngo ijisho rihorerwa irindi. Umugore wawe nimba ari ukubabaje azapfa arindagiye cyane, nawe nubabaza umugabo wawe nawe uzarindagiye. Ndabibabwira nka pastor, ntabwo ari nka rwose. Uzababara kandi buri muntu wese amarira y'imfubyi. Kora ikibuka gisanga imbere. Amarira y'indushyu ugasanga umuntu yarindushye umubabarisha umutima. Ibyo bintu uzabibazwa kandi nayo Imana yakubabarira ingaruka uzazirengera. Ambo mama Nana tugana ku musozo rero. Tugane ku musozo tubwira abantu ko mama Nana na mama Minyoni baganiriza abantu, kandi ndahamya nashidikanya nk'uwo mugore wakwandikiye yaranyuzwe, yumvisha anyuzwe nyine n'inama wamuhaye, kandi abantu bakomere bakomerekeye mu rukundo bose. Ngewe nitwa rero City Hunter, nababwira ngo amafu, amafufu n'amafaranga bibafubike aho muherereye hose, mwumve muguwe neza. Nanjye igihe gito kiri imbere hari igihe muzumva nabonye umucyara, ubundi tukambara imyambaro y'umweru, ibintu bikaba sawa kandi wabimbwiye. Aho uguze kumana.